Ka Karondana bakinga muramurure. Yemu mutindi yanyoye umuhondo arawugarura. Mureke nivugire ingeri z'urwererane, bampaye sine nkayikami igicuku kinishye. Erega bugingo na bugunga muramurure, dore ejo bundi uyu mutinda nsaba umuhondo arawugarura. None azindutse mu gitondo kare ngo arashaka umuhondo, umwana we yagiye kuragira gunjura imyumbati, abyita ibiryo by'abashumba. Bimurenze impinga bimutura iyindi, ariko kandi umutindi napfa arahanuka. Mukobwa ureke mukobwa urareke kwikingira ngo biri mu nzira. Erega nawe usigaye yeru utege irembo rizagobora. Nyagigagirwa nigana, erega amagaza amaso ayigera ku ndi abazizi ikayishengura. Dore nyagirwa nigana, eragana umushumba akayiganduza inkuge. Iruvura wivugiye ku muvumba ruvuze ibyara imima, dore umuyanga yibonye ati icyampa nanjye nkazayibagurira. Yehiye. Wazamutse impinga ndetse ntoraganiriza inyama, ngiye gushaka kabuze iwacu ngo umunezero wa kagabo. Nkabona akanyerukana ndatuye umusego. Ngiye ntayishoye. Umuvumba bayikubise ngo amaso baratitira. Wambaye inkanzu uratoye ku muvumba. Ngize iwacu uzakomeza. Nkamara ibiyizire kandi twigendagendere twigire iwacu. N'abakobwa bakubita imitozo, ababyeyi bagakubita udutwenge. Yeee! Wambaye akarandaranda n'akarandaranda inyamberega nayiragiye. Bakuri bariyeri nakuyirasa batwaye ifoto. Nta nyamba ngabo umushumba nawe piza umushumba. Mureke tumikirize ingoma z'iwacu zashotse. Yeee! Ndavuga indende, ndavuga indende inka y'umurari muremure ku ruyenzi. Abagore beza barayisiga bakayisanganiza ibisabo. Naho abakobwa bakayihangira ibisaro bya nyakwisezera ngo ikunde isangire igihugu na Rwigema mu ruzi. Nakababwiriza iwacu yemereka nzabwi amazina ya kuko burya baramukina. Kirimo gitabo gitaje umukobwa, umukobwa w'inyo ikamutera kugubwa neza. Zikaba mukarukani barakanga umukanga w'inka agasusuruka. Zikaba n'ibihogo byiza byarogoje abatoya wangeriwe. Inyanyeri inyanyeri yarubona ubwambi. Ibamukiye bakamira bakamisha bakabaneza ntibayihweza nangabo. Rugaragara mu byimba yehe. Ishirwaga muri Sezari ingabo rwose bikamwirasabura rwa Mirinda Rusiza. Isatara rurarusenga n'ubukombe bwa Serugwa nawe wibwira bake mutazibana na rw'abasiko. Mwana guhangana na Rwamurasi kabisa rwa rugangwa n'abahiza Seruka. Urukereza gusa bakuremo bayimenesha ahubwo nawe wiratire nk'uko isuku. Abana ni Sezari rugamba. Ishirwa myugara rwango bakarugimigera sarwa yita imana urwimba n'impeta y'urwego bakanahira. Barwagunga ni ubwira mu gutwikira rw'intare ikarugira indongozi yarimo mu nda zitamutigambire nayacindaga niba abanyarwanda baturukamo imibu. Amacumbi ni urwamutana imbaraga imbavura zendagura intwari zibwirirwa imana ikika irimo itayitinyura bugingo. Ishi! Nyamara akabyutsa rutanirwa ku ngabo ngo inyamamare y'ikirangira rutikanga yikanze agira ngo ni imbago y'imiringa. Bwishirije rwamangaza migabo kandi si ukwageza mbavu zimara gushyitsa. Bahonyije injishi itaha mu nyambo baharaye. Ngikitwa ruza guhumeka rwamirinda serwura nuko bibatse ihanga. Ngo nishikirwa n'abanyabaga Imana kize dunyika inyamigana bizamara muri bariya n'inyesha. Ngize ko yizuhira umutuku izina ry'izuhira inkaba. Bakabyutse musengo na nyirakabari impinga zazamutse zingana zose. Ishe ubugana bwa mbona bwabyariye kuri mbona musenge impinga zigana ubwira. Kimwe nazo rwiza cy'amatongo zirega impinga kizikomera zihindurana ubwira ubwazazura nazo. Musinga zuba nyiriya zitinya mu imana yatotse mu gitindurwa. Iri mutanu gadasa ruva impundu mu nkiko. Ubwo nabwo yari inka zinemba mu inka masoni Imana warakoze. N'ibinaga ijyanye n'urubazi ijyanye n'urw'abana by'abazi gukora igihe kubana. N'ibigaragara ku rugamba rw'abari ku nzizi ko rijya ku ishyanga muragifuza ni bino bimwe. Nirugaragara ku rugamba rukomeye rwasasa igitare igitondo kigatangara. Nirugaragara muzimbara zishinguka muzinyuma. Ni Fiston Rusagara, Rusagara rwa Kabuye, Kabuye rwa Karaba, Kabuye ka Mihigo, Mihigo wa Mirindi, Mirindi wa Gashyaka. Rusebe. N'ibitugu ntibigaragara ku iteme n'inyamurasongamije, n'ibisogota n'ibisogota, n'ibuye gusenya umwana w'ibunyabunani, nta handi ryabonetse. N'ingangara y'isata zakiza imina yasenje rubanziriza ngabo, n'inkubita isanga ry'itarwa gitinwa n'imbazi rumugwa benyura. N'inkubita yatangubita ingamba z'ikera cyane, ariko wakubanza saa 14 yatangubita ingamba z'ikera cyane, ni umuhinda wakwiye n'ishanu babiri 30 uri n'umwe. Ndwara ijana rigacya cyane, rusengo basaba kwa kageza nishimiye hebe nicuka umunani wari mazi ufite amacumu abiri. Mwana agiye agasa kakawe kari akati ko bwana ntagakenya naruta si ndagakenya ndagakiriza ukagera ujye utambira ijabiro. Wende nyamatabarwa ku rugamba nkarasa ntananindi intore y'Imana yagiye bato. Ngiye mu ruhindura mu gituma curangira abataramye kandi burya ndi umugabo. Wenda abayizi wa Higiro, Higiro wa Kagabo, Kagabo ka Tegera, Tegera wa Kabondo, Kabondo ka Gatiritiri, Gatiritiri ka Kajugu. Nta mugabo utagira imbeho mu nda. Ariko mwamfura mwe nimuze kubona nashyizemo urugara, kuko uruhanga rwanjye ntiruhangarwa n'abanyamahanga. Njyewe utu tugabo mureba ntimugira ngo ni udusaza, ahubwo nyine ni uko uruhanga rwawo rukimeneka. Ariko mbe wa mushumba we, wowe kutivuza urinde yande. Data n'igiti cy'imigambi utokora nyamita rego mazi gwa ruti. Guma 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 guma. Rwabamara mu ntambara rwamutagisha umutwe n'urugamba yazirumanize kubona ngo ugize amahirwe. Ndi rwema rw'abahitsi rwagezwe n'abagabo rwa Mucurankumbi, abanyamahanga bagize ndahiro. Ndi Minega sha, ndi Rugira nka wa Faranswa rwagashayija wa Rutembya nkomera yawe wa Kimano wa Ruhanda rwa Rukazambuga wa Rutihunza rwa Sekamana bakambuka bakambuka cya Seruko urinde yande ducutse. Ni n'abasamunya ndamutse wa Mugema wa Rwamuza rwa Murinzi wa Kagihuri kabirabone wa Ndabarasa wa Baryinyonza nka ubwo utagira imbeho mu nda. Kandi njyewe urebe ubwo mu nda wanjye akasongoyeho. Nakubise umugabo akoni ukabona nta nkinga nzishura. Umugore aratakamba ati mwicuye umugabo napfu. Ni na mugabo wagira ngo yishwe n'agakoni kamwe. Nawe nazatabara u Rwanda inka zishoka. Ati ariko wongeye akagabo ni sindi akagabo. Ati wagahungu ni sindi agahungu. Ati uri gato, ni ndi gato ariko ndivuye. Ndi bushaye indanda ntibahandura. Sakaje iby'amaraso ntibashyitane ingiro z'ibyuma. Ndi bugabo ugeze ku bundi bugabo ndi macuma acanye. Ati byongere. Ndi intare y'umugara ndi ingwe y'akariza cy'umunini. Nasindajarukwa n'imitima ingamba z'imishutuko. Burya ndi umugabo njye sindi rogerojyo. Ni indombe iribwa ntabwo abanyagoba bagiye. Ndacukije makabarasi rw'amasama n'inkamburuganya na vangwa by'abamuzi muntu maze kambata. Turacukije turacukije. Indi bagize ikamba uruhumbi baranamwambara Rwanda ngo bajye bamaze bati nibayiratira amashyimbere zirabwoba imbibi zanyangije umuriro ntibikikaruza kunira niziba zaka umugambi umugega maze mugura zisaba induru ikintu zayigamye rero ubwo zayikuronye barika yabaye mu migozi ivuga ipfa zayitu ubu ni byazanika umwigeze abareba rwihambuga nyarwa yava mu ikubitiro ahita byizo nko zimukaraga zacu zivambara zibikaba rwa mwene kibindi zirucutse rwa mwene rushagabiza nkazitambuka mu ndimi minega idakira impunzi maze nkaba umugabo uhamye kandi nkamenya kuzita cyo mutambuke dutange inkuyo mwabashumba mwe beza mwe. Niminaga icyayi n'urugabo zitaye imigabo nkunda rw'amajwi umutwe n'ingenzi bamenye. Guma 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 guma. Ishyaka ishyanga baranyifuza ni mwiza yemererwa. Nirugaragara ku rugamba rukomeye rwasasa igitero igitondo kigatangara. Nirugaragara muzigara zishinguka muzinyuma. Ni Vizita Rusagara, Rusagara rwa Kabuye, Kabuye ka Kababa. Kababa ka Migo, Migo wa Mirindi, Mirindi wa Gashyaka. Umugabo uhamye ntabwo nsa n'utu tugabo twagendanye nyuma n'aka ngaka nigera mu gihe iwacu ndakanga numva merewe neza. Ariko wagashumba we, wowe waje nkakujyana iwacu ukajya gutangayo inkuru. Ninyamatabaruka ku rugamba nkarasa ntanananya ndi intore y'Imana yagize mato. Ndi ihendera mu gipimo curangira abataramyi kandi burya ndi umugabo. Data urakoze. Ariko nta mushumba n'agacuba kamwe. Ima byose uko ari byo wumva bikurimo, kuko byose bizatuma nkomeza mba umugabo. Data, urakoze pe, urakoze kumpa agasa nkanjye. Tuyizire twisubire mu rwuri udasanga zori. Data, urareba umpaye naka, ariko akako kazatuma nkomeza mba umugabo iteka ryose. Uyu rero ni umutahira utamiza utanga umutungo n'umutuzo ku bayitunze, amata n'amatama bigatemba itoto n'ikivuguto kikadutahira. Njye burya ni umutahira utanga, ndi minega indegadaje, ndi minega data. Reka reke kuvuga byinshi. Data, burya reka ngire vuba, ndabona amasaha asa negereza ku masahane. Unyemerere rwose data, unyemerere unywere ku nkoni nk'umugisha wa kibyeyi. Kandi data, uko mwaduhaye ikaze, burya ikaze isa n'ikaziye. Urakoze data. Uze kureba abakobwa beza baze babagarurire inkongoro ubaye unije. Avumbera inka yewe rwema we, Avumbera inka yewe rwema we, inkongoro baraye yewe rwema we, Avumbera inka yewe rwema we, avumbera inka yewe rwema we, Avumbera inka yewe rwema we, inkongoro baraye yewe rwema we, Avumbera inka yewe rwema we, zateza neza yewe rwema we, Avumbera inka yewe rwema we. Murakoze cyane, mugira amahoro, murakaramba. Dushimire, tubashimire, kandi ndabizi ko.